ngo noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga agira gute avuga no Uwiteka I'm not going to be able to do it. Imisozi n'udusozi twumva iki? Amena. Ijwi rya igihugu ibihugu n'ibihugu bese bumve Uwiteka avuga. Uwiteka ukavuga. Eh, mwa misozi mwe namwe fatiro zisi zitajegajega nimwumve kuburana ku Uwiteka. Kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe. Kandi azaburana na Israheli. Uwiteka afitanye urubanza n'iki? N'ubwoko bwe n'abantu batuye isi n'abantu batuye ibihugu n'ibihugu afitanye urubanza n'abantu bose ngo yewe bwoko bwanjye nakugize nte niko ndabaza ninjye kamuregera kubaza oya n'Uwiteka ndacyayisenga urukubaza n'Uwiteka ubashije ngo yewe mwana w'umuntu nakugize nte kuko nagukoze iki ko nagusezeranyije kukujyana iburayi indege ukagenda ko nagusezeranyije umwana nagusezeranyije ubukwe nagusezeranyije amashuri nagusezeranyije kwiga ndose nakugize n'icyo ntagukoreye ni ko nakubwiye ko nzagukiza uburwayi nzagukirira neza nzagukiza uburwayi ko nzakugaburira ko nzakwambika niki ntagukoreye Uwiteka Imana araburana n'ubwoko bwe ya bwiye ariko abantu bihakanye imana Uwiteka Imana arimo araburana n'ubwoko yabwiye ngo mwana wanjye nzagutabara mwana wanjye nzagukiza mwana wanjye nzakugaburira mwana wanjye nzakwambika nzakurengera dufite ubuhamya muri izi covid abantu benshi barashonda ariko yarakugaburira ariko Uwiteka yakinze n'udatwa n'izamu nawe igitoki murabyibuka mana yakinzira none se nago yahabaye yarahabaye yarahabaye amina haleluya yarahabaye eh bona kugize ne icyo nakuruhije ni iki ga gwicyo nakuruhije ni igiki amen nihehe yakuruhije nihehe yakugoye imana nihehe byukuri urarya mugasinzira ugakanguka amahoro wende urasonza ariko ntupfa uri umukene ariko ntiwambaye ubusa Ngwambara inkweto imwe ikagenda ikagira gute ni wari ariko ni wari ni wabwiriwe cyumwe ni imana ni buryo ki yakugoye ni irimo arakubaza ni iki yakurujijeho byashoboka ko umuntu atubwira ngo inzu wishyuraga ibihumbi 10 akakubwira ngo urayishyura 30 kandi azi kukorera 2 imana yigeze ikora igisa n'icyo ni kirimo kubaza muri ni hehe koko imana yatugoye ni kubaza ngo cyabarujijeho ni igiki mutekereze neza ahubwo abantu bise imana inyabinyuma kandi akavuga ngo umuhanuzi yaravangiwe ari bo bavangiwe ni wo baravangiwe na imana igivangiwe iryo jambo mu gitondo ngo ni hehe nakuru ni hehe irimo irakubaza nawe ngo tekereze wowe sobanura mu nzira wanyuzemo ni hehe imana yakugoye koko mu byukuri nakugoye iki nuko se nakubwiye ngo genda uje gusura umurwayi hariya kwa muganga nuko se nakubwiye ngo genda uje urumva icyo nakuruhije ari gice none wandi jambo rirongerera ambwira ngo ki ukimpamye ugitekereze numara kugitekereza ukibwira imana ubwete uwite imana uyita inyabinyuma kare ubeshyera nagaru kwibeshyera kuko yiraguhaye uburenganzira isuzume mu byo wahuye nabyo byose umbwire niki nakugoyemo niki nagukoresheje utari gushobora usanga kiri ukimamye kibwire ugire gute abantu bafata umwanya bitekerezeho barebe mu mirimo bakora barebe mu ngendo bakora barebe mu mibereho yabo ya buri munsi ubwire imana ngo Uwiteka iki warangoye Niba urarwaye kwa muganga ntize ngo gusange igukize gukureyo warandenganye umva aho ngaho yihamye ko yakurenganije niba yaragusezeranije kwizakugaburira niko kaba warabwiriye aho ngaho
Cyihamye. Oya, niba rakubwiye kuzagenda kuri indege ukagiburaya ntugeye. Uhikihamye. Ugira icyo uhamye Imana. Ugira icyo uhamye Imana muri uyu mwanya irakubajije ngo ni iki nakuruhije. Imana itanze amahirwe. Itanze amahirwe. Zamura ukuboko kuvuga ati databuja. Gose. Warandenganyije. Narabuze amafaranga y'inzu bansohoye munsi. Gose. Databuja banyatse ubutaka bwanjye baranyirukanye ku isamba nyakubaho barambeshye ngo ndi umurozi yego zamurito ushinze imana oya hari uwo mukozi w'imana numvishe bavuga kuri ayo kuri za mashini nkoranyambaga barimo bamuvuga ukuntu ariko ntabwo ari ikindi ahubwo n'ubutabazi burimo buraza buriya gutabarwa kwe kurimo kuza uwavuze biriya ziko yari ikintu yakoze gikomeye wenda yasebeje cyangwa yaharabitse ibyo ntago bibuza gukora kwima kandi igiye gutabaguranza kandi iyi bintu birimo kuza ara bisa nk'ugiye kumwara kandi n'umwari haleluya bigaga nk'ugiye kumwara iko n'umwari ukabona ko ibise byo kumwara byaje ubundi ngiyo bijya gushya yashobora noneho kandi ngo ijya gutabara byakomeye amahanga yashinyitse amenyo isi yose yakanuye turaje tubarebe turaje tubabone noneho karabaye burya rero mujye mwitegura gutabara kw'Imana kubakwaye amina ni ukuri kw'Imana reka dukomeze ijambo ry'Imana twumve uko Uwiteka arimo atubwira ngo nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa ndagu cha Egiputa ndakurokora ngukura mu nzu y'uburetwa nohereza Mose na Aaron amina haleluya amen na Miriam imbere yawe hari kitakoze nakimanitse umbakaririmba turaza niba turi buzagaruka simbizi ndabona muri uri mudushirana ariko arangije umurimbyi aravuga ngo Niki wayihaye iyo mana ngo niki wayihaye iyo mana ya mbese niki wayikoreye iyo mana 94 barapfuye uyu munsi wa none mirambiri kugwa muri Kongo buri mwaka ni isaha turi iyo byutse mu gitondo ukambara ikositimu gatebeza za karuvati ukanigiriza utekereza kuri iki Imana yohereje Mose yohereza Aroni yohereza Ruth Miriam yes. Hari kitakoze kujya